Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Ye, ni kwa muganga tuvugana? Yego yego. None se ko numvise ngo hari promotion yo gutanga impyiko byaba nibyo? Cyane rwose. None ubwo harasabwa kwitwaza iki? Urasabwa kwitwaza ishoka, umuhoro n'urwembe. Utiki mwana we? Jesus Jesus. Ndakubwiye ngo urasabwa kwitwaza ishoka. Utiki? Umuhoro cyangwa urwembe. Kuko nibyo turi bukoreshe tugukuramo impyiko warusanganywe. Inde. This evening you will die. This evening you will die. Hey, what if it is Jesus, Jesus? God have mercy upon us. Okay, thank you very much. Yeah, just a quick one. Just free. To the guys in my DM, please, I'm only attracted to guys who have money. So if you know you can't take care of me, don't come to my DM. What's what you do for you? Yeah, don't come to my this deserve. A few moments later. Hey! What? God have mercy upon us. Hey! Jesus, Jesus, Jesus. Ha! You like what you see? You like what you see? Jesus! Hey! God run! What is that? Yego ndakumva. Ko narende ku ishuri bakaba bambajira amazina ya papa wawe na mama wawe. None se mbigenze gute baby? Ngira amazina yabonye. None siwe babe ko ababyeyi banjye bapfuye wa mwana we? None se bapfuye batagira amazina? Reka bakimara gupfa nahise nibagirwa amazina yawe. Ababyeyi baragwira koko. Hello. Yes, yes. Ore po imeze bite se? Salama panda. None se wangu. Yego ndakumva mama. Hari karitse nshaka kujyamo ariko uraza kumfasha ntaza kuyobagurika. Ngo hari karitse ushaka kujyamo urashaka ko ngufasha kugira ngo utaza kuyobagurika. Yego wangu. Reka nze ngushakire nimero z'umumotari cyangwa umuzungu zayi. Nibo bakunda kumenya amakaritse yatandukanye. Ngiye byo sinabyiviramo. I don't want peace. Hey! Jesus, Jesus, Jesus. Hey! Jesus, Jesus, Jesus. Hey! This evening you will die. Hello. Hello. Niriwe. Niriwe neza. Ni pasteur tuvugana. Yee. Nkeneye ubufasha pasteur. Wagira ngo ngufashe iki? Nkeneye ubufasha bw'amasengesho. Kugusengera? Yego yego pasteur. Wowe se cyangwa n'undi muntu wundi? Umuturanyi ukubangamira? Abigenza ate? Nibi cyagukorera mwene da? Nibi cyagukorera bikubangamira? Aiwe. Akurogera abana. Umuntu w'umuturanyi wawe akurogera abana rwose yarakujengereje.
Eh, wagira ngo mbigenze gute? Ha! Eh, musengere ndebe ko yakwihana akisubiraho. Oya ndafata iminsi yo gusenga, nsenga Imana mikupiti mikubitisha inkuba itagira amazi, mikupiti mwana uri mute kugasi cyangwa umugishanga, ahana tazabasha no kuvayo. Fiye mu kabande. Kuryo bazashaka numurambo we bakawubura. Eh, bakagira ngo ni dinosaur ya wujyanye. Ntagushaka ko ngo Oya, njewe nsenga Imana ikubita ihana itwika. Ntabwo nsenga Imana ya indijenjetse wagira ngo nizamana musenga zinkubushira. Nge nsenga Imana inywa nguvu n'ibintu bikomeye cyane bikaza cyane. Ibikoresho ifata ibikoresho bikaza cyane. Niyo mpamvu nayitagira impuhwe. Mujye mwumva kuri kandi mujye musenga Imana ikubita ihana itwika. Hey. Allo? Allo? This evening you will die. Uzamugenza ushaka wagerageza ubibi ntabwo wagerageza ngo ntabyo ashaka ni ukuri pe uyu mwana inyama n'ibirayi byaramunaniye God have mercy upon us yego urasi yambonera umuti yee reka mpamagare mpamagare wa muganga wari watubwiye ko wagerageza ushaka yabyanze ntabyo ashaka kurya rwose pe andi bana babagize bagira numugisha akabara n'ababasohokana kugira ngo babe bana birya ariko yuyeraniye ni inyandiraho noneho ngo bimutera uburwayi ngo ntashobora kugerageza yaba yabyanze namugerageje yabyanze pe reka bamagare wa muganga waravuze ko yadushakira umuti turebe ko yazamuha umuti akabasha kubirya pe sawa sawa wagerageje kuko ukarya ntabwo wabishoboye ntabishaka kuko nanjye ntabishoboye urabona ndi bibyutse uhamagare dokiteri wawe ntumve ko hari ikintu yagufasha niyo byaba urahande byo kujya mu buhinde nakuvuza ariko ukajya ubirya rwose wi dokiteri mwiriwe neza dokiteri kagakobwa kanjye kananiwe kurya rwose na n'ubu pe ko kanjye ananiwe kurya yewe pe byaramunaniye rwose byaramunaniye pe kurya byaramunaniye yewe kamana yanjye sinakubwira rwose ntabwo nabasha kubona uko mbikubwira ntabwo kibasha kurya inyama ibintu by'ibirayi byaramunaniye none se dokita kuba cyagiye ko wambwiye ko uzangeragereza ubu ntacyo wabasha gukora nakora ibishoboka byose ariko akagira pe akabasha kubirya none se umwana asohokana ukabona wapi ukabona ntashaka kurya ukabona ntashaka kunywa ariko icyitwa inyama cyo ntiyakirya icyitwa inyama burusheri ntabwo yayishunaho burusheti ikintu cyitwa burusheti cyo arakizira ntashobora burusheti arayanga burya byibuze nabyo zitogosheje apfa kunywa nk'isosi buriya yanywa isosi ariko ntabwo yarya inyama kuvuga ngo arayishunye burusheti yo yaziriye arafuruta akarwara ibintu ku mubiri ntazi uko bimeze ni ikibazo gikomeye ntabwo nzi uko nzabigenza rwose umwana yarananiye pe nuko rero ngerageza rwose ariko uzi guhaha inyama umwana ntarya inyama wari ufite amafaranga wamusohokanye wagize gute ugashobora gukora ibishoboka byose ariko umwana ntarya inyama biba bibabaje ni ukuvuga icyitwa ibirayi cyo have aho ibivuga gusa singi b'inshuti z'abantu baba Musanze bajya bakunda kunzanira Kinigi sifite abantu b'i Musanze bajya bakunzanira ibirayi bya Kinigi hariya bizana rwose umufuka ushwetse no hejuru mu rugo abandi baragerageza ariko we ntakoraho ntabwo akoraho aha yapfuye anaguhita umuhaye ibirayi noneho biriya byo biriya byo bino dukunda kurya ngo wasohotse ngo wagize gute ngo ibirayi ngo urusheti imana we noneho uyu munsi nabwo namujyanye ngira ngo byiza aragerageza biranga numvaga wenda yaba yarakize numvaga yaba yameze neza reka
Nacho tugeragereze. Ugunyu tugeragereze rwose, tugeragereze turebe ko twazabona inkuru. Mu buryo bwo kujya nge niyo yaba ariyandi narandi vijya mu buhindu zambire. Niyo yaba ari kujya mu buhinde ariko bakaba bamufasha. Rwose bakamufasha bakamushakira umuti bakamushakira uburyo kibundi bamufasha ariko tukabona ko kanyamaka ko ryacyo kirayo iyo filiti ibintu bikomo ibintu by'ibirayi n'ibikomokaho ntiyagira ibintu by'inyama n'ibikomokaho ntiyagira bese sina yabibabaje yarababaje docteur birababaje pe please bro I'm looking for my friend let's go to Nicki birumvikana rwose nakazi kenshi okay Ewe ni hatari ni hatari. Please thank you. I love you. Wow, cool. Sabo kariko. Mu byo kwa kaga nzongera nzakwibutse ryari. Nzakwibutse ryari. Oya nzakwibutse ndabize nanjye mba ndi mu kazi kandi nawe akazi kaba kagufashe ariko burya none ntago nazaranga narangara se ku buzima bw'umwana nkaba ndimo gusingara nande oya nta kibazo nzakwibutsa pe nazakwibutsa nacyo rwose nacyo nacyo Sawa, Sawa, nuko kunya tukagerageza. Sawa, sawa. Nacyo rwose. Sawa, sawa. Yeah.